Tugiye murayizi karitsiye utari umusangwa Jewe mani ndikavukire nuko nari ndikicaye jewe hano niho navukiye. Sogokuru wa sogokuru wanjye yarapfuye apfira hano, yarapfuye. Kavukire ni aha ngaha mu rugo. Cyangwa wawe sogokuru wanjye ari mu myaka nka 200 ariko yapfuye afite 30, ubwo nyine turi kubara agenda agira 200. Nk'uko ushaka none kumagari kure mu mudugudu. Nagira ngo tugira inama wazamuka hariya. Ariko se abajama b'iyi minsi mwabaye mute ngo bagura kugenda mu rupaha? Ubu wabonye ndi umukire avuga ngo reka mfatira no mukire mu ukore. Kugira inama nyamara wabira. Humura ntabwo nakugurira icyayi, yenda mbaye nanafite nk'agasetsa ntabwo ariko kakabanya amagambo. Uri kwagashaka? Ntabwo reka mbona usa nk'umutima. Ariko wenda iyo tuza guhurira hariya haruguru, yewe nkata izi nzira, iyi karitsiye ntabwo tujya tuyita. Ahangaha se duhurira hariya haruguru. Uzi ko mvuye mu gisirikare, ntukankange mwana, ngiye mfite ipeti rya marishari ubu nta nari. Ibyo ntibikora inaha. Amapeti nuko nayibagiwe mba Iyi karitsiye ugiye Reka kubeshya, muba mwashatse uburyo mudupapira mukatugira zawadi. We niba utari mudugudu w'ikaritsiye, ngeze gushaka mudugudu, hari ikindi uri kumbaza? Ntabwo ndagira akayira kajya kwa mudugudu. Kwa mudugudu uragenda Uri kundangira muri ya karitsiye isumbye kwa bibiza. Ntushyike kwa kiriya cyapa kiba hari imbere, uhita umanuka imbere yaho. Nkomeje imbere. Ukomeje imbere wabageze mu Ya ntugakange liyotona, ngenzi ko mfite ipeta rya liyotona hano mu gisirikare. Ugiye inama umanuke uhita utambikamo hirya. Abantu kubeshya. Iyo niyo nama nakugira. Reka sha, akira ahubwo wowe nyine ni uko ubaye umutara musanze nyine amafaranga nyagendana kuri konti, ariko mwana ntimukaze mudukanga. Tuba tuvuye mu gisirikare, amapeta abagera hano gutya. Ni kwa siko kundangira ni esansi bwome nkagerayo. Umwuka ntakagira aho unyisha. Yigira ubwenge. Kuba unyeretse kwa mudugudu bivuze ko unjyanye. Kanda akanyenyeri wawe. Wakanda agasaraba. Izi nzira zawe ndabizi, hano muri ibi byo babambwiye, navuye gutya, navuye mu gaciro babambwiye mwana. Cyiza nuko utaza kurenga icyapa kiri hariya, njye ndigendeye sinjya njya mwakaranga. Sawa nyine, ariko mani ntimukatuzanire ibyo bintu, twebwe tuba twarariye mani. Harya nabyibagiwe asye aha naho namukura. Nta n'umuturage nabona asye kuba mu cyaro n'amarezo yabuze mbakoresheje mapu, ariko ngiye gukomeza. Igikapu baragitwaye akagenda n'imyenda batara. Mani imyenda bayitwaye mwana we, kame muri bitarakomera. Ubwo se kuzumva ngo bite? Wifatanya n'agahinda mwana napfa. Wabaye iki se kandi none? Iyi karitsiye nimba habamo amajini. Ese ko wambaye agatuza? Gaburetse ndebe niba nta byamukiye. Oya, buretse ufite ubwoba. Ufite ubwoba. Agace k'ibisambo urakazi? Kariya se ni ibisanzwe muri karitsiye, niko tukazi. Nese wagiyeyo? Utumvesera nyina yumvira. Oya, wagiyeyo? Nahaciye. Mana we, ntawe akuhuriye se? Bahuriye ahubwo. None bakwibye ba Reke nureba se ntabyo ubona do. Nese n'agapira bakajyanye? Mana yanjye, na box haburaga. Umunyamahirwe kuba batajyanye n'iyo pantaro sha, kereka niba batayibonye bayitwara. Yesu we! Impamo y'Imana. Barayitwara se ahubwo ukanamenya ikibaye? Byaba. Byaba. Ndakubwiza ukuri yuko umuntu bamwica ahubwo mani baramwica nabo bakamwica bakamutwara. Muri iriya karitsiye niko dusanzwe tuzi, dore nta muntu ujya urenga hariya. Ariko se wowe ubundi wowe wowe. Rero nyine ni muri zino nce za hano ruguru tu. Uriya ntabwo uri muri bene bareba. Hafi, reka natwe tujye dutinyuka no kwegera hariya. Ino muntu aroga ko nabonye bageza nk'amagini, nta n'umuntu nabonye ankoraho ngo impamo y'Imana. Niko tumeze, niko hano muri izi karitsiye baba bameze. Ahubwo se waretse nkakurangira ahantu ushobora kubigaruza bigakunda? Oya, nibyo. Ariko ukuntu nabibonye aho ushobora kubura igisambo. Oya, ntabwo twe turi ibisambo, twe dutuye Kareka muri wanakiba, reba ukuntu uri Twe dutuye muri kureba. zino karitsiye za hano Ukuntu uri ruguru. Ahubwo wowe dukore deal, nkwereke ahantu ushobora kubigaruriza, ubwo nanjye dutere n'ituza nyine. Bigakunda gute? Bigakunda gute? Ndakujyana nyine ku muntu, ni mu muryango, ni mu muryango. Iwanyu? Ni mu muryango. Iwanyu muri Hoya, tukwe turabigaruza. Wowe nyine mbwira byibuze kugira ngo mbibone, banyigira laptop 440,000. Kumva nyine. Ndabibona gute? Uri kumva murumuna wanjye? Murumuna wanjye, uri kumva, ni umusaza, ariko nubwo nanjye ndaya gutya ndakuze. Bikuze gute? Ndakuze. Oya, ntabwo wabona ubwanwa, ntabwo wabona. Uri kumva nyine? Wowe genda kujyana. Wowe ngira vuba vuba gutya. Vuba vuba nyine, genda kujyana nyine, uri kumva aragukorera nyine. Wowe ibyo Uri kumva birahita ibyo bigaruka. Bireka wowe, ndangira ndacaha. Turacari. Aha. Ni iminota ingahe? Mbwira mani. Ni iminota mike, ni iminota mike, ni iminota mike. Iminota mike, mani. Wabigize amasegonda. Oya, tugende. Arabikora? Arabikora rwose. Arabikora? Arabikora. Ni mwana wabona Sarongo? Oya. Cyangwa mwe murenze Sarongo? Turamurenze cyane, turamurenze. Nta mupfu murenze Sarongo. Ni kwa Mondoro, ni kwa Mondoro. Bagere kare ajya ngo izina rya nta niryo nzi ngo se turi kujyana ungurishije. Tubanza tugenda ariko. Urarimbwirira he? Banza urimbwirira abantu. N'ubundi hari. Rimbwira hakiri kare, njye banyita Bi, ntabwo nzi rubanda bose baranzi, njye mwana wa Kigali gutya, njye banyita Bi, wowe bakwita? Twahageze, twihute tunyaruke tugereyo bitaratinda bataraza. Wambwiye ko ari aha? Ni ahanga. Ahangaha? Ni ahangaha. Gute? Ni aha, dore. Abapfumu muba batura mu kageretse. Ubwo se Uwo ni we. Niwe buretse. Oya. Uri kumva ko ari seri, ariko uri kumva ko ari seri, bakwibye iki n'iki? Laptop y'200,000 ndetse na telefone yanjye yari mwaki. Rero twahageze, byose ugiye kubibona, byose ugiye kubibona. Wowe mbwira nyine. Ibintu byose Nta kintu byakwibye. arataba iki nyine ibisabwa kugira ngo winjire. Wowe niwe ubigusaba, niwe ubigusaba. Noneho twinjire. Oya, wigira. Ishyiga. Dore, dore, reba, reba, injira. Nuriya. Nuriya, injira, ntacyo agutwara, injira we niba ushaka kugaruza ibintu. Nyine wowe tujya imbere, jya imbere unyobore. Oya. Jya imbere Reka, reka. unyobore. Njye nahatinya ahubwo niba babonye ibyo ubona bayi. None se ugiye Oya. utuvuga ibyo nyine nta kintu umbwiye. Bakoze mukaninjira, wicare hano. Shira n'inkorokoro eshatu, gira vuba. Birarangiye mupfumu. Apfunduka inda. Vuga ikibazo cyawe vuba vuba. Rero njye mfite ikibazo gikomeye. Reka tubaze abakurambere. Totoraka, totoraka. Ijambo imbere ya so, ijambo imbere ya so. Yambwira ikibazo cyawe. Nyine mubyeyi, ikibazo nari mfite, banyibye. Vuga vuba, vuga vuba. Banyibye laptop y'200,000. Ndayibona, ndayibona. Nta kintu bakwibye. Bana nyine banyibye n'imyenda. Nawe ndi kuyibona, ndayiruzi. Mbwira ibindi, mbwira ibindi. Hanyuma bananyibye telefone yanjye. Nyine na imagine. Gikomo ntajya nkicaraho.